tujye kugiriza nimba nabigiye gukonja ndaza guhamagara none sinduze uko kwiga bisaba concentration bigasaba kumva bisaba no gutekereza rero uko mufite ubwenge aza kuba concentré munatekereze ntabwo mvuze kujya mu mwuka cyane ariko nimba nabigiye gukabya cyane ndaza guhamagara sinduze kandi umwuka rero afasha nanjye ameze indi kibazo rero nange ndwaye gripe nka pasta wanyu twisunganye rwose nimara gusoma iyo mirongo myinshi ngira ngo ni hane muraza kumenya intego icyo dushaka kwiga ni iki abaroma ibice bitanu murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatanu abafite ikaramu turaza gusoma no muri Petero wa mbere nkuko bakunze kubivuga cyangwa urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere murongo wa karindwi turaza guhera no kuwa gatandatu ufite ikaramu nanone turaza gusoma nanone muri urwo rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice bine murongo wa cumi na kabiri mbere yuko tugera kuri Petero turaza gusoma no muri cyangwa se aho ngaho tuvugiye muri Yakobo igice cya mbere Yakobo igice cya mbere murongo wa cumi na kabiri ni amagambo musanzwe muzi ariko hari ahandi ushaka ko tuza gusoma cyane nitabona n'umwanya aho ngaho turaza kuhasoma Abaheburayo ibice bitanu murongo wa munani kugeza ku wa cumi tuseme mu izina rya Yesu Roma ibice bitanu murongo wa mbere kugeza ku wa gatanu kongera bikoroha kwirimba iyo uhinduranye imyenda bikongera bikoroha cyane kwirimba wagenze mu modoka reka ngenda mu modoka ya depere nka atwara na vurumika nka jose riza mbera arigeje na kwijana na funza bataya noneho ariko none nashariye hepfo sinzi niba ari bagaciro rero ariko biterwa none n'ibihe birimo kunyura haleluya ariko bibiliya twasomye mu Roma Yesu ajya mu Gifaransa mu mbabare kuvuga gutyo kuko bindi bibiliya ntabwo na mwuka wari yandikishije mu Kinyarwanda ni trans translation ni irahinduye cyane iyo wamenye rero gukomba uhita ubona noneho ukunda ikinyarwanda noneho ntabwo ari kutwerekana ko tuzi igifaransa cyangwa ibiki ariko
niko bimeze yisomye mu kinyarwanda avuga ngo ndetse ku rugo gatatu twishimira n'amakuba yacu kubera ko amakuba yacu tuba tujya gute twihangana kwihangana bigatera kujya gute kunesha mu gifaransa kimwe muri version iyo nazanye nayo ntakunda cyane ya Tobe Teobe iravuga ngo la patience engendre la perseverance éprouvée cyangwa la fidélité éprouvée ubudahangarwa bwagira gute ubudahemuka bwagerageje la patience engendre le caractère. Forme le caractère. Non. Caractère, monsieur, on va le poser. Non, on va le poser. Caractère. Nous, il y a un côté de caractère. Alors, la patience engendre le caractère. Imane, tugerageze bikatuma tunyura mu ntambara n'ibibazo n'urupfu no gupfusha n'indwara no gupfa mwambiye ko wihanganye cyane none dufatanyije amashimwe Imana ishimwe cyane rero abize literature mva mpera aho ngaho karakteri muri mvugo yacu isanzwe ni karakteri nyine ni imiterere yawe ariko utagira gute idahinduka aho ngaho urashaka kugeza idahinduka abize literature muzi ibyo bita ibishushanyo tubyiga birya bicurano ibibumbano ibibazanyo by'umuntu urabona ikibazanyo cy'umuntu ntabwo gihinduka isura yacyo bakibazanyije niyo ngiyo urabona niba kireba hariya bamwe reda nanga kireba kugira ngo kizareba kivuniye ijosi beshira ngo bizi karakteri nyine ni ishusho itagira gute itahinduka nabo byago nzaririmba kubera ko ishusho yanjye itagira gute itahindurwa n'iki haleluya bitangiye kumvikana nabo bukene nzaririmba kubera ko ishusho yanjye itahindurwa n'iki abo twiganye mu gitondo twize guhinduka ugasa nande na Kristo ko ari imwe mu ntego imana yagize gute yaturemye kuduhindura abakizwa ariko noneho tugahindura isura uko bwije ko bukeye tugahinduka tugasa nande na Kristo umwana w'imana yesu ashimwe cyane Hallelujah. Haleluya Petero agiye kurwanya cy'ubutwi umugaragu w'abandi ariko Petero ubwo kabisa ubona ni igihe cyo kurwana ni igihe cyo kwitwa abyihoreye ayera ko ajya gutya arongera arakiza yari umukiza kuzagiza n'igihe bagize gute bagiye kumufata Yesu ashimwe cyane oh haleluya yewe na cya gisambo cyangwa tugiye ku musaraba ntabwo watubwira uko yagishinze nawe ntabwo yigeze agisubiza nawe bado fashe kandi kiri neza haleluya pasiteri mushubagira turi mu ndirimbo ndashaka gusa nanjye ndi mu ijana 88 nubwo bakwangaga ariko ntabwo wigeze kwitura inabi wagiriwe yose haleluya nanjye n'umutima wo gukunda abanya arushya cyane turangiza igihe cya mu gitondo bavuze ngo uzanyemeza ko ukunda umunsi uzabugoswe n'abakwa ubwo uzanyemeza gufite urukundo rwinshi mu mutima aho nuwawo wa hagati yawe na mama na nyogokuru na sogokuru na bene so na bene data korari bose izi bagiye haleluya bene data oh haleluya abagusekera ukabasekera umunsi uzasekera umuntu akaguhekenyera amenyo hanyuma ugakomeza ugaseka nubwo uzamenya ko wuzuye urukundo rw'imana umunsi uzanyemeza kwihangana ariko nyine wanyuze mu ki mbere uko uza kwihangana mu byaka mu byo byo gute kwihangana uzumva abantu benshi bavuga ngo ariko nawe mana nawe yesu kabisa nawe urabibona ko nta kundi ari kubigenza rero nta kundi bari kubigenza pe yagize kabiri yagize uwa gatatu nanjye ndamusubiza uko mbese wowe bari kubigenza uzumva nta kundi ngo hanyuma se kristo ari kubigenza te mana dufashe kandi tugire neza uzanyemeza ko ufite amahoro ya kristo mu mutima yuzuye igihe hari ibikuzamahoro
Kujira ngo
kugira ngo ugire gute uneshe Kristo w'umwana umwe amaze gutwarinda amaze kubyara araza tureye ndashaka gushima Imana tubigenwa rwose ya muntu yo gushima Imana akaza turamwibaga gushima Imana kandi ashaka gushima Imana none ndari bigiye kumuhetana reka tumwe gushima Imana ndashima Imana ko ibingibi Imana yari yarabimbwiye neza rwose ko nzatwita ndetse nkanabyara neza Imana yari yarakubwiye ndetse niba yari yarakubwiye yari yarakubwiye ngo uzatwite oya yarakubwiye ngo nutaba hari inzira ebyiri yo gutwita n'iyo kudatwita uzatoranya imwe ushaka ntabwo ari ryo zagutoranyiriza itoma iki reka da ntabwo bigira gute ntabwo bimuhindura ariko niba kubwira bati rwose uri mwiza nk'iyi kwose ndafari rwose arije na shitana azakubwira hanyuma azakumira bungu Imana idufashe kandi tugire neza character kuki Imana yemera ko tugeragezwa rero n'ukugira ngo turemo iki fidelité éprouvé cyangwa se kwihangana kugera kugira gute gutera kunesha hanyuma kunesha ugatera iki yuko ibyiringiro byuko ibyo Imana yadusezeranyije tuzagira gute tuzabibona haleluya Imana ishimwe cyane ariko gituma ikindi gituma Imana itugerageza tukagira mu mibabaro n'ibigeragezo nuko abantu bose b'Imana bose banyuze muri byo rero bivuga ngo gushishisha no ngo yitwa Aburahamu nawe yageze gute cyo gushishisha zo n'imeze ryo Aburahamu yari yarahamagaye nkuko nawe wahamagaye hano yibwira ko abantu bahamagaye batagira gute batagerageza bakamera nk'abigishwa ba Yesu babonye umuntu wavutse ari impuyi batari ko ninde wakoze icyaha nabigishwa nababyeyi cyangwa ni wuga abantu bajya bashakira intambara n'ibigeragezo n'amakuba n'ibyago bagashakira mu byaha iteka ariko ntabwo ari byo ibyago n'amakuba hari igihe bituruka ku Mana ariko bigira ngo bikubere iki bikubere ishuri Aburahamu yari yarahamagawe asezeranwa ikanani atura ikanani Loti atura he Aburahamu atura he arangije inzara iratera Aburahamu yageragejwe n'inzara kenshi Aburahamu izahira te niba yari yarahamagawe niko nta cyaha yari yakoze icyo gihugu yari atuyemo ko ari igihugu Imana yari yamushyize mu mivanye iwabo mu Bakarudaya kuki Imana yemeye kwagira gute kwagerageza kugira ngo izamusoreze isezerano rivanze n'iki n'amashimwe ariko yaranakuze nawe yaramenye Imana kurushaho Yesu ashimwe cyane kugeza igihe aba n'umusuhuke umusuhuke ntabwo ari umuntu uri mu munyamahirwe abo umusuhuke aragenda nkuko avana ukajya muri Kongo cyo guhahira Iburayi cyangwa se Iburundi cyangwa se imihehe Uganda ajya gusabayo ingano ajya gusabayo amakiriro muri Egiputa no mu gihugu cy'Abamereki kabiri kose kandi si ibyo ngibyo gusa ageragezwa n'ubwoba aravuga ati bariya abantu bazanyica none wowe Sara reka mugire inama ariko ntabwo ari inama nziza uzajya nuba kuri mushiki wa kara ko nibabona ubwiza bwawe bazakunziza bagusigarane gye uretse n'ibiryo noneho n'ubuzima mbuburi Aburahamu agurisha umugore we inshuro zingahe ishurize uretse Imana yatabaye ubundi byari byarangiye Imana dufashe kandi tugire neza ari bagira ibigeragezo bya bashumba bagira ibigeragezo bya neza abayobozi b'amakorari bagira iki bagira ibigeragezo bya abayobozi b'amakorari bagira ibigeragezo bya ndi umuyobozi w'amakorari sinaririmbye gusa n'igeragezo cyanjye n'ubuyobozi ikijya amazima ariko ubundi jyewe buhonoranyiriza iki kuyobora ubundi cya bundi nikundira guhinga no korora wazajya unyihera ibyo ngibyo gusa aze kukamiramo umugisha ariko Imana ntabwo ari umukozi wacu Imana si iki hari abantu bagira Imana nk'aho ari umukozi wabo hantu hari iyo rwose bakagira ikigirwamana Imana bakagira ikigirwamana cyo bazajya babyuka mu gitondo bagapfukama uze kuza kundinda hanyuma unyihera amahoro n'umugisha hanyuma uzajya unyirindira rata wa Mana we nanjye aruturu uzajya nkwihera amaturo asigaye nanjye nikorera uko nshaka ngenda aho nshaka njya aho nshaka nkore n'ibyo nshaka ntabwo ari cyo Imana yaturemeye kuba iki abakozi bayo mu buryo ishaka naho ishaka haleluya Yesu ashimwe cyane n'uburyo igira gute ishaka ndi umuyobozi wa korari ngira ingorane kandi ngo ndacyamaze kuba umupastor hadukomeye ibyaha bizanwe n'abantu b'abanyabyaha banduza abantu bari bazima
Je suis un homme qui a été un homme. Mane atabara ariko yese ashimwe cyane icakanzu ano baragerageza n'ubu baragerageza abayobozi baragerageza bera baragerageza bamagwe baragerageza nta gitangaza cyuko nawe ugira gute urimo kugerageza kwivuza indumbiro ahubwo ihanganire muri Kristo Yesu haleluya eh hano mwegere ni we buye ritagira gute ritanyeganyega ushinge muri we ukomerere muri we abakorosayi bice bibiri murongo wa gatandatu kugeza kuwa karindwi baranditse niba mwaramenye be Kristo nimumwegere mugendere muri we mugendere nawe iteka ryose nimurangiza mushore imizi muri we nimurangiza mukomerere muri we haleluya muwe ibiti by'inganza marumbo muri we Imana ishimwe cyane ayo magambo ndayakunda cyane haleluya haleluya umugabo witwa Eliya yaragerageje kimwe naba Imana iramubwira ati Eliya nubashe ijambo ryawe uravuze ngo kubera ibyaha biri muri Israel ntabwo imburi izongera kugwa ndabyubashye nubwo utari wabimbajije ariko wowe ngiye kugucira akanzu ko kunyuramo kugira ngo wirinde ibigeragezo igihe cyo kugeza kitwa nde kitwa kirete ugende wimarireyo iminsi uryameyo unywa amazi yawo yewe sinamazi azagutunga yonyine nzabwira uko nabyo mu kirere umukati uzajya ukorerwa mu ijuru inyama zikarangirwa mu ijuru nindangiza inyoni zihurire n'imikati n'inyama mu kirere ziza zikugaburireyo kuko wewe nabonye uhiriwe cyane ndwanira ishyaka ukavuga ngo abanyabyaha bagiye kwicwa n'inzara barasuzuguye haleluya haleluya ariko Bibiliya yatubwira ngo amaze igihe ngo kubera ubushyuhe bwari buri mu kirere n'akageze kagera gute nako karakama nishimwe cyane Imana iramubwira ngo noneho rero Imana iramugerageza ikigeragezo gikomeye cyane va hano kuri kano kagezi genda ujye ku mupfakazi w'i Sarefati uwo nguwo niwe nshaka kugira ngo azagutunge banawera avuye mu mugezi udakama ibikore nabyo bihora bikuruka mu kirere inyama ntazi iyo zabaga iyo zabagirwaga ntabizi niba ubushyo bwashize imikati ntazi niba agiye none gutunga yenda zambura amaboko kabiri yangira agerekeranyije ajya ngo ndabaneka se ndabaneka iki ninde imana yabanje guha amafaranga yabanje shore yabara yakoze ibintu bihwana na dovi hanyuma atangira kuba ni zamuri kiganza turebe yenda kuba kiriya nzu nari mfite miliyoni imwe bakoze dovi basanga 69 umugore wanjye aravuga ati umugabo wanjye yasaze ahuriza abantu b'inshuti umugabo wanjye yasaze ariko nari mfite icyo navuganye n'imana nta kimubwiye yanze kucyumva yesa ashimwe cyane biya rero itwita abasazi itugomba kuba abasazi gakeya kugira ngo none se wowe wapfushije uraririmbye wowe warwaje uragira gute urishimye
wowe wakenye uravuze ngo hari umukristo twabanaga wankomezaga mu magambo yo kwizera tutubwira ati uyu munsi mfite ikibazo ariko ni musengera ariko ndashima Imana tuti ati urufunguzo Imana yarumisha urufunguzo rw'iki rwo gufungura ububiko bwanjye buri rw'amafaranga ubuyese ati ni Imana nyine yanyinye urufunguzo nyine giye ubundi ndi umukire papa ni umukire ariko yanyinye urufunguzo mfite amafaranga ariko nago nimo kuyaccessingaho kubera ko Imana yanyinye urufunguzo haleluya ari benshi bavuga gutyo mfite ibiryo ariko no munsi Imana yashimye ko mburara yashimye ko mburara none ndashima Imana Imana ishimwe cyane haleluya haleluya hani Imana yagerageje gutyo none no kwizera ko kurazamuka yarare aravuga ngo Imana giye ubundi naburara ariko rero attention abana banje batandukanye nawe abana banje ntago bari bakwizera ikindi ntago urabigisha none rero giye undaza ubusa n'inshuro zirindwi nzihangana zakwiringira ariko abana banje bo ntago biza gukunda none rero giye gushyira amazi kuziko ajye kurangiza gutokombera ifu yabonetse atari byo ngibyo ntago tuza kumvikana Imana irebye kwizera kwe amazi arashyira Imana yengegeza tuturagiye gushaka byamaze kubira kangahe bya kumva bimumurira komanze mwugambuje amahoro nanihuta size n'abashyitsi mu rugo none ndimwakira ifu yanyu ndigende Imana ishimwe cyane haleluya ngaba none hamwe n'ibitugerageza byose rero Imana ishimwe Imana izagire gute zadushyira kanzu Imana ishimwe cyane reka twikomereze ba Yohana ba Paulo baragerageje kandi ntabwo twarushaga kumenya Kristo baragerageje ariko impamvu ya mbere twinjire muri Bibiliya amagambo twasomye mu nyihanganire gatoya no kugira ngo dutere ikirenge mu cya Kristo Imana ishimwe cyane dutere ikirenge mu cyande mu cya Kristo biravuga nta tuzafatanya ubwiza na heritage niba turabaragwa bima tuzaraganwa nande na Kristo ariko tuzabaraganwa na Kristo bwiza n'icyubahiro no gukomera no kutafa n'uburambe bora witeka ryose niba dufatanye imibabaro nande nawe kwa hasuna kandi dufashe kandi tugire neza twasomye mu Baheburayo ibice bitanu bavuga ngo uwo nguwo nawe nubwo ari umwana w'Imana ngo yize kumvira ngo binyuze hehe binyuze mu mibabaro n'ibigeragezo hanyuma ngo atuma abazamwumva bose bazamwumvira bose nabo bagira gute bahabwa agakiza kuzuye kwiteka ryose kandi none ngo Imana ibibonye Imana ishimwe cyane ngo imuha ubutambyi bwo mu rwego rukomeye cyane bwo mu buryo bwande bwa Melikisedeki Imana ishimwe cyane hari abantu rero bashaka kugira ngo ibintu by'Imana bazabibona batiyisha kuya na Kristo biratubwira ngo yabonye ko kugundira ubwiza bwo mu ijuru atari ikintu cyo kugundira ubwiza bwo mu ijuru ngo abisigaye yisigusa aza yambaye ubusa nk'iminja zose aranakene mubabaje burya ntago babaho neza simbizi igituma mubabaje babaho neza simbizi igituma ariko base muhungu n'ababaje babaho neza kirabaje muri kintu ki ariko abaje biranda gutya aba muri ya famiye arihangana uretse ko atakoze icyaha noneho ngo yisiga ubusa yemera no gupfira abanyabyaha kandi yapfurupfa urusanzwe apfurupfa urwo ku musaraba ngo nicyo cyatumye Imana imwishimira Yesu ashimwe cyane haleluya ngo imushyira hejuru y'iki y'amajuru yose imushyira hejuru y'amahanga yose imushyira hejuru y'indimi zose kugira ngo haleluya indimi zose zize ziyatura ko Kristo ari iki ari umwami kugira ngo Imana igire gute ihimbarizwe gutyo gusa ntaki Imana ishimwe cyane haleluya ariko umuntu wihanganiye mugerageza namara kwemerwa kugira ngo mu bigeragezo twiga kumvira Imana ishimwe cyane mu bigeragezo twiga kugira gute kumvira Imana buriya Imana ngo yishimira kubana n'abageze gute n'abagerageza murabona iyo twambaye amakote karavati wariye gatatu ku munsi inzu yawe imeze neza nta kibazo nta deni nta mwishyuza ntacyo usenga amasengesho atari sincere mana ndagushimiye haleluya wakoze cyane kungirira neza wakoze amasengesho wavuze ryari wavuze no mu minsi yindi itambuye amasengesho na Kalebu avuga
uko karebi yabivuze ko pastor yabivuze kandi ko nawe uvuga uko mwigisha yageza gute yasenze ariko nawe ugira gute usenga ariko iyo ushonura bango man ndubona ko mfuye man ubintu ibintu imana ntago yishimira kumva amasengesho stereotype ameze nk'ibigarasha imana ishaka kumva amasengesho y'iki nka ya Dawidi muzasomeza buri ariko man nawe warakubisura kabya kabisa ubuse wowe abanzi wanjye nabwo ndo kubona ko kunyishima hejuru ariko rwose mbabariye rwose umva rwose muzasome zaburi ni ikigeragezo cyiza cyane cy'amasengesho y'ukuri haleluya reka wacyana nawe ndaza kureba uko mbigenze si uko nguko umubwira se none se biriya itubwira ko imana idukunda kurusha uko dukunda abana bacu nigeze kubona mu ntambara ntabwo ari muri jenoside ni mu ntambara imwe mbona umubyeyi ajishuye umwana amujugunya hasi ibyo narabibonye biratubwira ngo umubyeyi ashobora kwijisha umwana we akamujugunya arimo kugira gute arimo kwiruka ariko imana ngo ihora iduhetse haleluya ngo kuva mu bwana bwacu turi impinja idusimbiza kandi ngo n'imvi zizarinda ziburiyenzi bikize gute kiduhetse ku mugongo yesu ashimwe cyane haleluya mushumba wanyu afite imvi no mu bwana ariko imana yakigeza gute iracyamuhetse nk'akana gatoya ntabwo aba bantu bazi gusimbiza barishimye cyane haleluya ye tukemera kumvira tukiga kumvira imana imana ikubwiye iri mu bigeragezo no mu ntambara no mu makuba n'ibyago icyo gihe wumva ijwi ryayo ikabwira ngo ca ahangaha nibwo uribuze kugubwa neza nawe ubundi utamaraye reka nawe ubundi uri umukire nk'imana kindi cya kabiri iduteramo umutima mushya nibyo natangiriyeho karakteri forme anu e karakteri duteramo umutima mushyashya mana ishimwe cyane umutima mushyashya utajegajezwa n'iki ariko wari uzi ko hari abantu babura inyama induru zikavuga nk'abisirayeli mana turayihaze mana tugeza gute turayihaze mana turayihaze kabisa mana turayihaze turashaka kurya inyama cyangwa se dusubize mu Egiputa muri yabiriya byabaye kuri Israel uriya mwuka wabaye kuri Israel ntabwo wapfuye n'ubu ngubu tugeraho mu kintu cyangerageje nkigera inahangaha kiva i Kigali naribazaga nzagenda gute urumva nzagenda ryari gute gute nzagenda gute kanjye baturiye icyo kingicyo ntabwo nawe niba uri umwibone mani gufasha gutabara guhindura nzagenda n'iki kandi ngo mfite amaguru mfite ibirenge nta gitobotse amano yanjye yose naki ni icumi atanu urumva birumvikana neza kandi mfite inkweto nshobora guhinduranya umwaka ugashira nta kibazo nzagenda n'iki kubera iki kubera ko wamenyereye kugenda nzagenda n'iki noneho senga imana imana irambwira reka mbabwire abantu bakuru muramuzi imana irambwira ngo dogiteri Mubirigi yagendaga n'iki murabizi dogiteri Mubirigi urabona ko n'umuntu dogiteri Mubirigi n'ubushinga ntaye n'iki byose yagendaga n'amaguru hanyuma se ubuze amaguru usanga ngo yayane ni makeya se ntabwo hahagije kugira ngo ushyireho irindi kwa gatatu ngewe mfite amaguru abiri arahagije ukagenda n'amaguru uzabike urazi njya mbona na viyana nawe agenda n'amaguru akavuga ubundi buriya tubaye iki ugenda n'amaguru ye imodoka yinjira mu gihe gipangu mfite aho ihema ryari kuzi imodoka nzine nyakubahwa uje n'indi ni bande bajya bashimira imana ko bafite amatwi mazima yumva niba mu bishimo ryawe ibishimo byabuze turapfuye ibishimo byabaye bike turapfuye iyi nyama tumaze ukwezi tutarya inyama induru ziravuze ariko ye muri jenoside batujyanye mu nkambi tutari twajya ahandi ngiye kubona abantu bari bafite za rukururana twabonaga i Rwamagana ngiye kubona abantu barajya isuka n'agatebo barajya gupiya ibyo bitaga gufuya cyakora umuntu umugabo witwa Kayumba uwo mucyaro ufite rukururana barajya yikoreye agatebo n'isuka ku mutwe nta bintu byakomeye rukururana umuntu asigaye akurura agatebo yari afite rukururana ye mani dufashe kandi tutabare turi mu mutima mushyashya kubona amahoro no mu gihe cy'iki
kibya kana mahoro kumva arasobanutse rwose tusasangira ubwiza na Kristo nako tusasangira ubwiza na Kristo tusasangira iki imaboro nawe shobo ikindi twasomye muri Petero wa mbere igice cya mbere kare soma Petero wa mbere igice cya mbere murongo wa 7 kugira ngo hangande ati ndo gatoya haleluya haleluya Uwiteka azajya n'abakijijwe neza anishimwe cyane haleluya neza aho nakora twaje gaturirimba kera ariko azajya n'abakijijwe batafite wiki vugutira kadushure inka ari ibintu rero burya bakajya mu cyumba makaririmba ngo mvugute irakuvugutira none aha ngaha muri icyo cyumba aho ngaha hanyuma inka amaze kuvamo aho ngaha muri icyo cyumba se bishoboka bite se urumva abaga mvugutira urushure igucurira aho ngaho hiketi nungu aha ngaha isi emetona nibirangiza birangire nurangiza usohoke umeze nk'izaba itunganye uriza mu ruganda kubera ko wabyisa bizakunyuza mu ruganda rw'iki na nyuma y'icyumba na nyuma y'amasengero umucuzi ndangiza baramubaje batari ko umwe neza cyane mucuzi baramubaje batari ko icyuma ko gikubita cyane ugakubita tukabona ugeze aho ngaho urekeye aho ikintu ugakubita umunsi wose ugakubita niki kikubwira igihe urubuze kurangiriza gukira gute gucu no gukubita aravuga ngo ndacura ngakubita ngakubita ngasena ngakubita nkongera nurangiza nkagira gute nkireberamo iyo mbonye ishusho yanjye muri icyo cyuma nubwo menya ko gize gute gitunganije neza birumvikana neza iyo mbonye ishusho yanjye itari yagira gute itari yagaragaramo ndongera nkagira gute ngakubita Kristo iyo atari yabona ishusho ye muri twebwe arongera kugira gute agatravaye Alléluia. Brasana Christus. Nous vous gagnons pour les gens qui sont dans vos corps. Mais nous ne sommes pas capables de dire. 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 Nous ne sommes pas capables de Je suis là. Vous avez un guise à vous avez un guise à Je ne sais pas si tu es un homme.
mufungira na barame mistatu aje ramwaza umeze utese ndi mata tekerezwa tutise semene banye okay ah inzara ni cyo ngicyo rero duzo ngira ko baza mwiza abanyarwanda bageze nawe kapamiza ni iki navuga ndi ngiye kumva uko abandi bagenda muri taxi akabyumvishe byumvishe koko yako ataxi barakata barabyiga ariko mwimbyiga batize twakugize gutaka bose twakugize ndabona muri mu kumbyiga ndongera ndihangana ngo karangura turuko mu kugira abantu kageze hariya kwa biriya vamo gatoya abantu bazikoje gakabyiga ndimo binjira bakukaye nje nsanga bicaye umwe eh bati pastor bati hari kundi pastor bite wowe rwose byagenze eh haza kigenge utaruzi bi pastor n'iyo ukizi tuni ndi busejerane ngo baya bica wewe wowe cha kana baba tugize ngo yemuze yavuze ibigambo ntaza narakomaze kwemera ngo reka kubizana n'ese ntaze n'iki ngo reka koza reka kibyo kwicara kuragira ngo abapolisi batufatire hari bire ko batagenda bahagaze muri iki Mwana tufashu kani tujire nesu. Hallelujah. Tuka wajiri ubuntu bwinshi cyane. Hallelujah. Yee, murakoze cyane. Mwagurukiye mu myanya yanyu tubafashe gusenga Imana. None se mwumva byagenda gute? Nubwo usenga nyine. Eh, ubabaye asenge. Uwishimye yumva nta kibazo nakomeza rini. Ariko ufite ikibazo nagira gute? Yamazima. Mwana murakoze. Hanyuma nawe araza kuri Imana ishimye cyane. Tujye gusenga Imana ushumba. Urihangana urwaye ariko ibyishimo by'abantu bisoresha gusenga Mana turagushimiye ukuri Imana igiduha imbaraga mu bigeragezo mu bibazo intambara duhura nazo twasanze nawe Yesu Kristo warabinyuzemo kandi kuba warabinyuzemo ukemera guca bugufi ukubaha byatumye ngo witwe umutambyi wo mu rwego rwa Melikisedeki turagushimiye kuri bene data bahagurutse bumvise ko kwihangana kwabo no guhangana n'ibigeragezo bageze aho bacika intege bituma batangira kwibaza ngo ese Mana uri hehe ese Mana imbaraga zawe ziri hehe Abisirayeli byabayeho rimwe na rimwe zarikabarya bagatangira guhindukirira Mose ngo ya Mana yawe ibi ni ibikiri kudukora ikunze kutubaho twebwe abantu muri kamere yacu ariko uri Imana y'imbabazi twigishijwe ko kenshi tudufata nk'abana kubera ko turi abana bawe kandi kubera ko turi abana bawe n'igihe cyinshi nizo twakosheje wifata ko ari iby'abana aho ukatwakira imbabazi z'umubyeyi nuko bene data bahagurutse bongerera imbaraga zo kunesha imbaraga zo guhagarara bareza amaso ibingibi tubona hano mu isi bareza amaso ibyo twita imigisha ya hano mu isi ahubwo twumve ko ikintu gikuru gifite akamaro ari ugusa nawe turifuza gukomeza gusa nawe turifuza guhagarara dushikame kandi tukazamuka tugakura tukagera mu gihagararo gikwiriye cya Yesu Kristo gaho umugisha buri muntu wese wahagurutse kugira ngo yongererwe imbaraga kandi ijambo ryawe ribe ryinshi muri we dukure tureke kuba abana tudateraganwa n'ibiraho uburyo bwose icyubahiro kibicyawe mu izina rya Yesu mwami wacu yo gusengera no by'umwihariko indwara akazi kawe hamwe no kukihanganiramo ariko nari n'igihe wowe usibira kubera kutihangana no kutizera tuye gusengera kugira ngo Imana iguhe igihe gisigaye cyo kwihangana cyangwa n'igihe cyo gusubizwa Imana izasangira imaso ushobora kwakira kubera ko hari abo igihe kigeze cyo gusubizwa
harabi igihe kigeze cyo guhomboka, harabi igihe kigeze cyo kubona igishoro, harabi igihe kigeze cyo kubona akazi, harabi igihe kigeze cyo gukira indwara yari imaze igihe, harabi igihe kigeze cyo kugira ngo ikigeragezo kijye wiyereza kwera ku Imana, hamwe bitugerageza cyose hari ubugende twegereza akanzu tuza kunyuramo igihe kirageze. Ariko hari igihe kutizera kwacu gutuma tugenda dusigara aho bagomba gukomeza, Imana igiye gutabara hanyuma kongera Imana ikongeraho iminsi kwera ko yakuze. Tujye gusengera abarwayi, tujye gusengera abagerageza mu buryo navuze ubwo ariko bwose, tujye gusengera abafite ibibazo bimaze igihe kirekire ariko bakabibanze kugira ngo Imana nimanura igisubizo. Nawe uzagura amaso kandi kuko kizaba kuzaza mu gicuku, kizaba kuzaza mu rukerera, kizaba kuzaza uhondobereye, kizaba kuzaza wenda ibibazo byawe bitaka amavuta yarashize mu mperezo nta kigenda. Imana ishaka kuza ikagusangana kwihangana gukomeye kugira ngo abashimwe nanone bamenye. Mwahaguruka tukabasengera Imana mu izina rya Yesu. Umusaraba bizeye kubwa Kristo Umwana w'Imana, bizeye kubwa izina rikomeye ryanesheje, Imana twishimiramo, Imana ibishimiramo, Imana itabariramo, bizeye kubwa amaraso ya Kristo ahindura amateka. Kubw'ibyo rero tuvumye, twamaganye, duhagaritse, tuhumanuye imibiri mu izina rya Yesu. Tuvumye indwara, tuvumye indwara, tuhagaritse indwara, tuhagaritse teverikoma y'indwara mu mibiri y'abantu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Twirukanye ubwoba, twirukanye ubwoba, twirukanye gushidikanya, twirukanye gushidikanya Mana mu mitima y'abantu. Mana, kangura abantu bawe Mana, batera ishyaka n'umwete abo mwahuriraga, abo bahagararaga, abo bavuganiraga nawe mu gihe runaka. Data rukiranuka, turabakanguye, tubateye umwete, tubateye ishyaka, twashyize mu butware bw'amaraso ya Kristo. Reka babyuke, reka bakanguke, reka babere maso amasezerano, kandi reka bakire amasezerano mu izina rya Yesu. Reka bakire ibisubizo rero none. Abatabyaraga babishyara, abakobwa basezeranijwe, amakwe n'abasore basezeranijwe amakwe, reka bakire amakwe muri uno mwaka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Twakiriwe n'ibyishimo n'iminsi mikuru, twakiriye data rukiranuka akazi mu bashomeri, twakiriye ibishoro no guhomboka ku bari barahombye n'abatari bafite icyo bashora. Yesu, twakiriye imbaraga zitabara abantu bakishyurirwa imyenda mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, abantu bacu bashyize mu butware bw'amaraso ya Kristo, tubashinze ku rutare no mu ijambo ryawe ryo kwizera, kugira ngo bahagarare aho ngaho, bakire aho ngaho ibisubizo mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu. Amina.